Ndagukunda n'impamo ko nagukohoye gitare, oya mama we gitebeje umukohondo iwanyu ndahazi se nyiramibambwe mama iwanyu ni Gasoro inamutende mama ikidatera umukamyi oya mama we n'ikidatuhubya umukamo ndagukunda n'impamo. Tuzagira utinde urugamba rw'abasore rwa mudasongerwa n'ingabo mbi ngabangira utagwabiza imenege bana hamwe n'iya gisezerangabo ikazitoza kuvuna inkiko ntavuna urugamba ntitume nsinzira nkaba rwibasira batazi gusohoka rudatanga ijana batigeze iby'itorero. Murakoze cyane inshuti bakurikiranye Umukino TV. Nge umunyamateka Habimana Shinani bazi kurya Dr Shinani ku by'ubuhanga mu mateka. Tumaze iminsi tubatekerezaho inshuti bavandimwe bakurikirana Umukino TV kuzajya tubagezaho amateka y'abami n'abagabekazi babo, ubwo n'abamikazi biragendana. Twabanyurijeho kuri make ubuzima bwa Ruganzu Ndori mwene Ndahiro Cyamatare na nyina Nyabacuzi. Hanyuma ubwo turakomeza, ntabwo twigeze dusoza, turaza gukomeza dusubukura ikiganiro aho cyari kigeze, ariko noneho twahitiyemo kugira ngo tujye dutangiza ikivugo n'abana bacu bashobore kwivuga banabikunde. Nk'amahirwe ngira data yari intore Karasanye kangenda hayo ya muvubyi wa Gasema ka Nyamuziga, umwana w'umuzigaba. Hanyuma mu itorero yari mu ntore z'imbere, intore zo ku mukondo. Ku mukondo bavuga ntabwo ari ku mukondo wo ku mubiri, ubundi ku mukondo ni ibice bigize itorero. Ubundi tubigeranyije kubera ko intore zabaga ari ingabo z'igihugu, burya niyo mpamvu ubona harimo ibirango by'icumu n'ingabo byerekanaga ko ari ingabo zirinze igihugu. Ubwo rero intore zo ku mukondo nk'ubu ubwo twagize igisirikare cy'umwuga kandi kigezweho, abazi iby'igisirikare ni burya intore zo ku mukondo ni advance pata, ni zimwe z'imbere, niyo ntore yo ku mukondo. Hakabaho igice cyo ku rugereko. Urugereko ni intore zo ku mukondo. Urugereko ni umurongo wakurikiragaho, noneho data rero ku ntore yari mu ntore zo ku mukondo andaga ikivugo kigira ati nawe uzivuge mu bahungu kandi ntuzabe ikigwari. Tuzagira utinde urugamba rw'abasore rwa mudasongerwa n'ingabo mbi ngabangira utagwabiza imenege bana hamwe n'iya gisezerangabo ikazitoza kuvuna inkiko ntavuna urugamba ntitume nsinzira nkaba rwibasira batazi gusohoka rudatanga ijana batigeze iby'itorero nkagira inkubiti ibanza ku kirari ruboneka haje inkenzi. Ati kandi izindi ntwari zatubanjirije nazibyivugo byazo mujye mugerageza mubigeze ku bandi. Urubyiruko uko rubyiruka ibintu biragenda birembera. Hakabamo uwitwa Gahunde ka Nyakaja yakoze ikivugo cya Rwabugiri kiri mu bice byitwi mu bwoko bwitwa iningwa. Nibwo yagiraga ati ndinshikanya ku mubiri yagiye mahicumu ryari kigembe nariteye umuhima kuri gakiragenda ari mugabizarira mugasha nk'ubukombe bw'intare mbonye kuri baganda mushinyagura ntaho si wowe wenyine n'ubunyambungo nuko namugize imisa kuri mucemo inkora inkongira avuga mu gihengeri mu gihumbi cy'inkurazo zihacana inkeko inkuko yari afite ihinduka umuyonga agera hasi yakongotse nahaguye arakobana. Ibisiga bimaze guhaga inkaba birirwa bisingizwa bitanagiye. Ewo ni Gahunde ka Nyakaja mu kivugo cy'iningwa cya Rwabugiri na mwene wabo Nyagahinga ka Nyirimigabo. Nuko rero guma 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 guma. Ubwo rero muribuka ko twagize abagabekazi, tuzagera igihe tubabwira intambara yo ku Rucuncu. Ubwo ni kwa Rutarindwa n'umugabekazi Nyiramibambwe. Ariwe Kanjogera Injogi wa Rukakumwega, ziko yimanye na Rutarindwa ariko ari umugabekazi w'umutsindirano. Rutarindwa adafite nyina, tuzabigeraho. Nyina Nyiraburunga yaraguye mu bushyamirane bwaje kuba ibwami kwa Rwabugiri, ba Nkoronko babeshyeye umugabekazi Nyirakigeri mu Ruronkwere ko yatwaye inda y'umuja Seruteganya. Nuko ubwo rero nawe tuzamugeraho, ariko abakunzi banjye bajya bambwira bati wadususurutsa, nk'uko mu minsi iri imbere dufite umushinga wo gukora indirimbo za kera tukazishyira ku byuma kugira ngo abantu bazajye bazimenya, zagiye ziranga amateka. Nka Nyiramibangwe burya yagize umurwa Gatsibo k'imitoma. Dufashe turirimbireho Nyiramibambwe twumve. Nyiramibambwe nyine umusizi na n'umugabo we nyine Rwabugiri, umuhanzi yari arimo ashonyagiza imirwa ye avuga ati wawe ndahazi, kuko Nyiramibambwe yabaye inkumbu, akaza avuga ati iwawe ndahazi ise Nyiramibambwe mama, iwanyu ni Gatsibo ikimitoma mama, iwanyu ndahazi ise Nyiramibambwe mama, iwanyu ni Gasoro inamutende mama, iwanyu ni Giseke na Nyagisenge mama, iwanyu ndahazi se Nyiramibambwe mama, iwanyu ndahazi ni mwima ina mushire rungu mama, iwanyu ndahazi se Nyiramibambwe mama, iwanyu ni Jabana na Rutongo mama, iwanyu ndahazi se Nyiramibambwe mama, iwanyu ibwicarabami na Inyaruteja mama, iwanyu ndahazi se Nyiramibambwe mama. Iyo yari imirwa ya Nyiramibambwe. Dufashe twumvishemo avuga sinzi ngo Gatsibo, sinzi muntu niba ari Rutongo niba ari Rutoma, yabaga abwira nde, yabaga ashaka kugaragaza iki? Yagaragazaga imirwa Rwabugiri yari yarubakiye Nyiramibambwe nyine, ya imirwa yamwitiriwe, akagira ati iwanyu ndahazi nti Gatsibo k'imitoma. Burya Gatsibo k'imitoma Rwabugiri yahagize umurwa, ati wanyu ni Mwimana Mushirarungu nawe yarawuhagize, ati wanyu Mwimana Mushirarungu ubwo ni he? Ni Nyanza ha mu Rukari nyine bwami, nawe yahagize umurwa, ati iwanyu ndahazi ni Giseke na Nyagisenge nawe yahagize umurwa. Ari nde wamubwiraga? Umusizi ndumva nyangwa ari ashobora kuba ari Rwampwemwe, niwe wari urimo mbese arata imirwa Nyiramibambwe Kanjogera yatahiwe yitiriwe. Ni cyo ndirimbo ivugwa kimwe nk'uko Kanjogera Injoge urayizi Karukakumwega, iyi intore Masamba yakoreye kava, burya n'indirimbo za kera izo bita chanson populaire, indirimbo z'abaturage za rubanda, indirimbo za rubanda. Burya ni iya kera. Umusizi wo Rwampwemwe wasigiraga Rwabugiri niwe irya ndirimbo niyo Kanjogera Rwabugiri yamutuye amufiyansa ari abasore. Rwabugiri ajya kumutereta yagiye amuririmbira iyo ndirimbo rwose. Iriya Kanjogera injogi akaruka kumwega ubundi batubwiye yituririmbireho gatoya twumve. Kanjogera injoge oya mama we nuwaruka kumwega ndagukunda ntimpamo ko nagukunze kera oya mama we tukiri bato twembi ndagukunda ntimpamo tukiri bato twembi oya mama we tukiragira n'utunyana ndagukunda ntimpamo ko nagukohoye gitare oya mama we gitebeje umukondo ndagukunda ntimpamo gitebeje umukondo oya mama we ikidatera umukamyi ndagukunda ntimpamo ikidatera umukamyi oya mama we n'ikidatuhubya umukamo ndagukunda ntimpamo ko nagukuye ibwega oya mama we nkakujyana ibunyiginya ndagukunda ntimpamo gitare cy'umukobwa oya mama we icyahogoje abahungu ndagukunda ntimpamo. Urumva harimo ibitero batajya bashyiramo n'indirimbo ya kera nini nk'icyo bakora kava ndumva barakivanyemo gitare kidatubye umukamo kidatera n'umukamyi. Abantu b'iki gihe ntabwo izo mvugo zijimije ntabwo bazisobanukiwe. Gitare kidatera umukamyi, kidatubya umukamo, kidatera umukamo. Ako ngako gitare kidatubya umukamo, aho ngaho banza udusobanurire. Ntabwo abana b'iki gihe ntabwo bamenya ibyo yashakaga kuvuga. Nyine yamukoye gitare, gitare ni ibara ry'inka. Inka gute? Inka y'igitare mu nkwano yamukoye inka y'igitare. None iyo gitare ubwo yarakamwaga cyane. Nibyo gutubya ijambo gutubya urabyumva, nagukoye gitare kidatubya umukamo. Umukamo ni amata buri bukama inka, ubwo yakamwaga amata menshi.